muzana ijambo rivuga ngo by'ukurabagirane n'ubuhanuzi bwawe aho werereye hose waba uri muri Amerika, Australia, waba uri muri Afrika, igihugu cyose mu mpande enye zose z'isi, waba uri mu Rwanda. Ni ijambo rikomeye cyane, n'ubuhanuzi bukomeye cyane bukubwira ngo byuka urabagirane aho uri hose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Imana ivuganye nawe igihugu cyose urimo, inzira zose urimo, kuko Imana iravugiye ngo ifite umugambi mwiza ukomeye. Yewe mukobwa, yewe mugabo, musore, mubyeyi, Imana ivuganye nawe. Iravuga ngo kubera ko yarizi kuri mu mwijima, kubera ko yabonaga ahantu abadayimoni bagusize, kubera ko yabonaga ahantu waruri nta cyerekezo cy'ubuzima ufite, kubera ko Imana ibonye ko waruri kwa muganga, kanseri kugeza ahantu kure, kubera ko yarizi ko ahantu uri nta muntu wahagera, ariko Imana ivuganye nawe. Erabiraza enimora iravuze ngo ubu nonaha byuka urabagirane. Yewe mama wategereje akazi warakabuze, yewe mugabo wategereje ndetse ibintu byaranze, abana barakunaniye, ibintu byarakomeye, ariko Imana ivuganye nawe. Iravuze ngo byuka urabagirane. Zo enimora shabi for my drome. Ndavugana n'umuntu umaze imyaka myinshi yararwaye kanseri, ndavugana n'umuntu uryamye mu rugo rwiwe, ndavugana n'umuntu umaze igihe kirekire yarabuze akazi, ndavugana n'umuntu urugo rwe rwacanze, ndavugana n'umuntu ibintu byakomeye iwe, ndavugana n'umuntu wabuze amahoro iwe, ndavugana n'umuntu ufite indwara zananiranye, ndavuga edazaki erayi, ndavugana n'umuntu ufite umwana urw'abadayimoni. Imana ikuntumyeho itangaje amakuru, kandi Imana iravuze ngo uyu munsi Imana yongesheje kanseri, Imana yongesheje kanseri, Imana igutangarisha amakuru. Iravuze ngo dore urugo rwe rwari rwarasenywe n'abadayimoni, ariko Imana irarwubatse. Warwaye ibibyimba byo mu nda, ibintu byaranze, ufite amarandevu, ufite gura n'abadogiteri. Imana ivuganye nanjye ngo niwuhure n'umudogiteri ukomeye. Imana ihuye nawe mu buryo bufatika, iyongesheje ibyo bibyimba. Yewe wampumyiwe, umaze igihe kirekire ibintu byaranze, ntabwo ureba, ndetse wagiye kwa muganga baguha amarinete, bagera nabo bakubwira ngo byararangiye, ntabwo yakira, ariko Imana ivuganye na edabi elaza fola shawira kila enema shabi for my dry. Ufite inda ya, ariko bakubwira kutazigera uyibyara. Dore Imana igutangarije amakuru, kandi yatangaje mu barozi, kandi yatangaje mu bantu bakomeye. Heza elavo, ndavugana n'uyu mugabo wari ugiye kwiyahura. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka mbasuhuze inshuti bakunzi ba Gusenga everyday. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa afite byinshi yatuzaniye uyu munsi. Ngewe muri kumva nkaba nitwa Mike, tugiye kumuha ikaze atubwira ijambo yatuzaniye, atubwira iby'Imana yamutumye uyu munsi ko tugezaho. Aratangira atwibwira, and then nyuma atubwire iby'Imana yamutumye, kandi ndizera ko turi buza kugira ibihe byiza. Reka tumuhe ikaze kuri channel yacu ya Gusenga everyday. Turabashuhuje inshuti za Gusenga everyday. Amazina nitwa Ntawumenya Umwanzi Yosefu, ariko irizwi cyane Neza. Hanyuma izina rijya kumenyekana bitewe n'ibintu Imana yagiye ikora mu buryo bufatika. Ayo niyo mazina yanjye. So ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu, hanyuma mfite n'umwana. Ndashimira Imana. Muzana ijambo rivuga ngo byuka urabagirane. Reka tuganire kuri iri jambo ry'Imana. N'ubuhanuzi bwawe aho werereye hose, waba uri muri Amerika, Australia, waba uri muri Afrika,
waba uri muri Canada, igihugu cyose mu mpande enye zose z'isi, waba uri mu Rwanda. Ni ijambo rikomeye cyane, ni ubuhanuzi bukomeye cyane bukubwira ngo byuka urabagirane aho uri hose. Imana ibaha umugisha. Reka tuganire ijambo ry'Imana mu bahanuzi bakuru, ni igitabo cy'umuhanuzi witwa Yesayi. Hanyuma turaganira ku murongo wa mbere, twongere dusome n'uwa gatatu. Hanyuma mbere yuko tuganira kuri uyu murongo, reka tubanze dusenga Imana. Tubanze dusenga Imana. Uzamure ibiganza byawe aho uri hose, twemerere Imana dusenge. Turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuri Imana igiye gukora ibintu bikomeye, kandi edazavo elahi imirimo ihambaye abantu bagiye kumenya amaboko yawe. Abari kutwumvira muri Amerika, abari kutwumvira i Burayi, abari kutwumvira muri Australia, abari kutwumvira muri Canada, abari kutwumvira i Burundi, abari kutwumvira i Bugande, Tanzania, mu bihugu by'abaturanyi, turabashimiye bose mu izina rya Yesu. Bumva imirimo yawe ikomeye ugiye gukorana nabo. N'abarimo kutwumvira kwa muganga, n'abari mu bitaro, abo ngabo nabo turasenze kugira ngo nabo bumve imirimo ugiye gukorana nabo. Ngaho ubane nanjye kandi ungirire neza, urakoze mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma rero Yesu abaha umugisha. Natangiye mbibwira tujye kuganira ijambo ry'Imana. Ni ijambo rifite intego ivuga ngo byuka urabagirane. Reka dusome Yesayi ku gice cya 60 ku murongo wa mbere n'uwa gatatu. Haravuze ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Gatatu haravuze ngo amahanga, aravuze ngo amahanga azagana umucyo wawe, amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga babyukanye kurabagirana. Amen. Ubyukanye kurabagirana. Amen. Hanyuma iri jambo ni ijambo rikomeye. Hari ijambo rivuze ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka Imana yawe bukaba bugize gute? Bukurasiye. Byuka urabagirane aho uri hose. Waba urwaye, waba uri mu buzima butandukanye, Imana ivuganye nawe ngo byuka urabagirane uyu mwanya. Bibiliya iravuze ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Imana ivuganye nawe igihugu cyose urimo, inzira zose urimo, kuko Imana iravugiye ngo ifite umugambi mwiza ukomeye. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Haleluya. Yewe mukobwa, yewe mugabo, musore, mubyeyi, Imana ivuganye nawe. Iravuga ngo kubera ko yarizi kuri mu mwijima, kubera ko yabonaga ahantu abadayimoni bagusize, kubera ko yabonaga ahantu waruri nta cyerekezo cy'ubuzima ufite, kubera ko Imana ibonye ko waruri kwa muganga, kanseri kugeza ahantu kure, kubera ko yari ibizi neza ko ndetse ubwawe wahuye n'uburwayi utwizaniye, kubera ko yarizi ko ahantu uri nta muntu wahagera, ariko Imana ivuganye nawe. Erabiraza enimora. Iravuze ngo ubu nonaha byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Imana iravuganye nawe, iravuze ngo ije aho uri, kandi Imana igiye kuzura ibyari byarapfuye. Imana ishimwe cyane. Yewe wa mukobwa umaze imyaka myinshi cyane wategereje fiance waramubuze, yewe wa musore umaze igihe kirekire cyane
wategereje umukunzi waramubuze, yewe mama wategereje akazi warakabuze, yewe mugabo wategereje ndetse ibintu byaranze, abana barakunaniye, ibintu byarakomeye, ariko Imana ivuganye nawe iravuze ngo byukura bagirane, kandi numara kurabagirana urabagirane n'umuryango wawe. Yewe wa mukobwa byukura bagirane kuko Imana izanye fiance wawe. Yewe wa musore byukura bagirane kuko Imana itanze akazi ku buzima bwawe. Yewe wa murwayi we umaze imyaka myinshi kwa muganga, yewe umaze imyaka myinshi warivujije byaranze, ibintu byarakomeye, inzira zarabuze, ariko Imana ivuganye nawe ngo kubera ko watawe kandi ahantu uri edaza wiravora edai, Imana irakubwiye ngo ubu nonaha byukura bagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukabukurasiye. Imana ivuganye nanjye ngo umucyo wawe uraje. Imana itangaje amakuru ngo umucyo wawe uraje. Imana itangaje amakuru ngo aho uri hose umucyo wawe uraje. Imana ivuganye nawe ngo haguruka ku gisasiro. Imana iravuze ngo igihe cyose igihe umaze kuri uwo musozi kirahagije, haguruka kuri icyo gisasiro kuko umucyo wawe uje. Haleluya. Elaza foda eshawira ki ada zo enimora shabi for my drome. Ndavugana n'umuntu umaze imyaka myinshi yararwaye kanseri, ndavugana n'umuntu uryamye mu rugo rwiwe, ndavugana n'umuntu umaze igihe kirekire yarabuze akazi, ndavugana n'umuntu urugo rwe rwacanze, ndavugana n'umuntu ibintu byakomeye iwe, ndavugana n'umuntu wabuze amahoro iwe, ndavugana n'umuntu ufite indwara zananiranye, ndavuga edazaki elai, ndavugana n'umuntu ufite umwana urwaye abadayimoni, ndavugana n'umuntu umaze igihe kirekire arwaye. Imana ikuntumyeho itangaje amakuru havuze ngo byuka aho uri ku gisasiro. Imana itangaje amakuru avuga ngo haguruka kuko umucyo wawe uraje. Imana itangaje amakuru avuga ngo akira akazi kuko umucyo wawe uraje. Imana itanze amakuru avuga ngo akira umugabo kuko umucyo wawe uraje wa mukobwa. Imana itanze amakuru avuga ngo akira wa musore we kuko umucyo wawe uraje. Imana itanze amakuru ngo yewe wowe umaze imyaka myinshi kwa muganga bagutanze amafaranga byaranze, ariko Imana iragutangarije ngo haguruka aho ngaho ku gisasiro ukire mu izina rya Yesu, kuko Imana igutangarije amakuru avuga ngo byukura bagirane kandi umucyo wawe uje. Kandi Imana itangaje amakuru avuga ngo kuko wari waratawe edaza kifo, kuko wari waratawe n'abantu, kuko n'ahantu warura abantu ntibakugeragaho, waba urwaye waba uri mu bushomeri, kuko ibintu byari byarakomeye abantu bakwivugiye uko bashaka. Imana iravuze ngo urabyutse kuko umucyo wawe uje, kandi amahanga abyukanye umucyo wawe. Dore abantu baje kukureba kuko babyukanye umucyo wawe, dore amahanga aje kukureba kuko abyukanye umucyo wawe. Haleluya, haleluya. Amahanga aje kukureba. Hezada elafo. Ndavugana n'umuntu uri muri Amerika, eshawira sakifo. Ndavugana n'umuntu uri muri Australia, ndavugana n'umuntu uri ku mugabane w'i Burayi, ndavugana n'umuntu ibintu byacanze, ndavugana n'umuntu abadayimoni bahinduye abasazi, ndavugana n'umuntu ufite abana bamunaniye, ndavugana n'umuntu ufite indwara yamubayeho koronike, ndavugana n'umuntu urwaye umutima, ndavugana n'umuntu uri mu bitaro urimo amabomboni, ndavugana n'umuntu ibintu byarangiriyeho, ndavugana n'umuntu ezaki elawifo. Imana ikuntumyeho ivuganye nawe amagambo akomeye, iravuze ngo haguruka kuri icyo gisasiro mu izina rya Yesu. Iravuze ngo haguruka muri ubwo bushomeri mu izina rya Yesu. Imana ivuganye nawe ngo haguruka muri ubwo burwayi mu izina rya Yesu. Imana ivuganye nawe edaza fora shawira kila daza enimora shawita fo dostandoma hedai fo maidra zowira edai fo. Imana ivuganye nawe iravuze ngo ni wakira ubuzima ezokifo. Iravuze ngo dore igihe umaze kuri uwo musozi, Imana ivuganye nawe ngo kirarangiye, kandi Imana ivuganye nawe ngo ni wakire kubaho. Imana ivuganye nawe ngo yewe wowe byari byaracanze, wabuze icyerekezo cy'ubuzima, wabuze inzira ucamo, ibintu byaragucanze, abana bawe bahindutse abasazi ku misozi yose, ibintu byaranze, ni wowe wabaye itangazo, ni wowe abantu bafashe amakuru, ni wowe isi yafashe amakuru. Ndavugana nawe uri kwa muganga, ibintu byarakomeye ndetse n'imiryango yarakuretse,
itegereje kupfa, ibintu birarangiye, nta nzira y'ubutabazi, ariko Imana ikuntumyeho. Imana ishimwe cyane, irambwiye ngo ezadayifo, umucyo wayo urakurasiye kandi uje aho uri. Wowe ahantu abantu bagutaye niho Imana igusanze. Uba edaza bi elayi, wowe ahantu abantu bagusize niho Imana igusanze. Imana ivuganye nawe, witangaje amakuru, iyatangarije abadayimoni, iyatangarije abarozi, iyatangarije abantu, ibabwiye ko umucyo kurasiye. Kandi Imana iravuze ngo dore baraje bagusanga, heza biraza vo, baraje bagusanga aho uri aho ngaho, baraje bagusanga, baje bagusanga kubera ko ubonye akazi, baje bagusanga kubera ko kanseri yawe ikize, baje bagusanga heza bi etayi, baje bagusanga kubera ko ibintu birangiye, baje bagusanga kubera ko babonaga nta nzira yo gutabarwa ihari, baje bagusanga, baragusanze kubera ko ubukwe bwawe burabaye, baragusanze heza bi edayi. Yewe wa musore we, baragusanze, akazi karabonetse, baragusanze, dore ukoze ubukwe, baragusanze, ugenerewe n'Imana, baragusanze, uri kwa muganga, baragusanze, ibintu birakomeye, baragusanze, batangaje amakuru, amahanga araje kandi abyukanye umucyo wawe. Dore aho wari uri mu mwijima, wari uri mu icuraburindi, ariko amahanga yawe dore abyukanye umucyo wawe kandi abyukanye kurabagirana. Kandi dore bamamaje inkuru yawe, dore Imana igukoreye ubukwe, heza bira davo. Yewe wa mukobwa, aho uri hose ibintu byaranze, umaze imyaka myinshi wararambagijwe biranga, heza biravo. Kandi dore ibintu byararangiye, warize amashuri yagupfanye ubusa, ariko umva ukuntu Imana ivuganye nawe, heda zakira wifo. Ibintu byapfuye bwa mbere, ubukwe burapfa, ibintu birarangira, waradeposhe akazi biranga, ibintu birakomera, heda zafo. Yewe muvyeyi, yewe mama, ibintu byaranze, warivuje ugera ku badogiteri bakomeye, ubu uri kwa muganga, barahagutaye, ibintu byararangiye, amafaranga bayagusizeho ayo yararangiye, ariko Imana iravuze ngo amaboko yabarangiriye niho Imana igusanze, kuko umucyo wawe urashe. Ndimo kukubwira ngo Imana ivuganye nawe kuri edazafo edayi. Imana ivuganye nawe kuko umucyo wawe uje, kandi dore ubyukanye n'umucyo wawe. Dore amahanga yose arabyutse, abyukanye nawe. Dore ubukwe bwe burasohoye, dore indwara yawe irakize, heza elayi. Imana ivuganye nawe ngo haguruka hure, usamure ishimwe ry'Imana, usamure ibiganza byawe, usamure ibiganza byawe, usamure amaboko yawe aho urwaye hose. Imana ivuganye nawe ngo hakore, kuko Imana iragukijije. Imana iravuze ngo dore karandese inyuma mu miryango, Imana irazirukanye. Haleluya. Imana iremye ikintu gisha, heda zaki elayi. Imana ivuganye nawe, shabira daza fola winimora, heza foma idrame. Zaburi ya 76 ku murongo wa 7, heza fi edayi. Bibiri ivuga amagambo akomeye, iravuga ngo Mana ya Yakobo, gucyaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi. Imana ishimwe cyane, bisinzirira guhera. Imana iravuze ngo ingabo zari zikuri inyuma, Imana izabazisha. Imana ivuganye nawe ngo kuko umucyo wayo ukurasiye. Imana ikuzuye mu bari bapfuye, Imana ikuzuye mu bintu byari bikomeye, Imana ikuzuye mu bitangaza. Dore edazafo, dore urabyara, umaze imyaka myinshi, wabuze umwana, heza kifo, ariko Imana irakubwiye ngo yewe mama, Imana iguhaye umwana, heza rabiravo. Kuko Imana ivuganye nawe ngo umucyo wawe dore urakurasiye, umucyo w'Imana ugusanze aho uri wenyine, umaze imyaka myinshi mu bwiguye. Imana ivuganye nawe. Haleluya. Imana ivuganye nawe. Imana ishimwe cyane. Imana itangasha amakuru, iyatangarisha abadayimoni, zotara elizafo, heza winimora shakinima, edazavo edayi, herabifo dostandoma, shedorafo. Wari uri mu buzima bwo kwipfundikanya, ariko Imana igutangarisha amakuru, havuga ngo ubwo buzima Imana ibugukuyemo, heda zakifo. Imana iravuganye nanjye, irambwiye ngo igukuye muri ubwo buzima. Kandi Imana iravuze ezara edazafo. Imana iravuze ngo ababisha bawe bagiye kugushaka bakubure, kuko Imana iguhaye ingabo zikurinda. Imana ivuganye nawe, wari uri kwa muganga, wari uri kwibaraza rya nyuma,
ariko Imana igutangarisha amakuru iravuze ngo ubu nonaha haguruka aho waruri, haguruka aho waruri, haguruka ugende, haguruka ugende, haguruka kuri icyo gisasiro mu izina rya Yesu. Imana ivuganye nawe ngo haguruka aho waruri, kandi Imana iravuze ngo uyu munsi Imana yongesheje kanseri, Imana yongesheje kanseri, Imana yirukanye abadayimoni, Imana yirukanye abadayimoni mu bana bawe, mu rugo rwawe. Urugo rwe rwari rwarabuze amahoro, ariko Imana ivuganye nawe muri uyu munsi. Heza birada iravuze ngo ubu nonaha kubera kubyukanye umucyo hedafo, kandi amahanga yose abari barakwanze bakaba baje babyukanye umucyo wawe, kandi bakaba babonye neza y'Imana. Imana iravuze ngo dore mu rugo rwawe ndavugana n'umuntu wari umaze imyaka myinshi abona ibintu byaranziwe. Heda zakifo, Imana ivuganye nawe aho waba uri hose, uri muri Amerika, Australia, Burayi, muri Canada, muri Afrika, ahantu hose mu Rwanda. Imana igutangarisha amakuru iravuze ngo dore urugo rwe rwari rwarasenywe n'abadayimoni, ariko Imana irarwubatse. Heda zakira wifora anymore. Imana igutangarije amakuru ivuganye nawe ngo yewe wa mukobwa ibintu byari byaragucanze, ariko Imana irakubwiye ngo niwakire umugabo mu izina rya Yesu, niwakire umugabo mu izina rya Yesu, mwakire mu izina rya Yesu, mwakire mu izina rya Yesu. Imana ivuganye nawe yavuze ngo igukoreye ubukwe, dore umucyo w'Iteka urakurasiye. Mwakire mu izina rya Yesu, bwakire mu izina rya Yesu, bwakire mu izina rya Yesu, bwakire mu izina rya Yesu, kuko Imana iremye ikintu gikomeye, kandi Imana ivuganye nawe. Haleluya! Iravuze ngo ubu nonaha irahagurutse. Heza erahi eta forma edrome shawinima. Bibiliya yaravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubaba ngo gusuza umutima k'umukene, ubu nonaha Imana irahagurutse. Imana yabonye amarira yawe, yabonye ko wabenzwe kenshi. Imana yarakurebye, ntacyo amafaranga yakumarira, ntacyo ibintu byakumarira, ariko Imana iguhaye urugo rw'umugisha, kuko n'Imana ivuganye nawe. Heda zakifo, kandi yewe wa mubyeyi warwaye kanseri, warwaye ibibyimba byo mu nda, ibintu byaranze, ufite amarandevu, ufite gura n'abadogiteri, Imana ivuganye nanjye ngo niwuhure n'umudogiteri ukomeye. Imana ihuye nawe mu buryo bufatika, iyongesheje ibyo bibyimba, Imana iyongesheje kanseri. Imana iravuze ngo dore barayishatse barayibuse, kubera ko mwana ubyukanye umucyo w'Imana mu izina rya Yesu. Imana iravuze ngo baho, ntabwo ugipfuye, kuko igihe cyawe. Imana iravuze ngo suka ubeho, kubera ko ugiye kuzavuga imirimo y'Imana mu mpande enye z'isi. Imana igutangarisha amakuru avuga ngo abana bawe bari barakunaniye, izo ni dayimoni zabagiyemo. Imana iravuze ngo dore aho bagiye hose Imana irabagaruye, Imana irabakugaruriye, kandi bagaruriye ubwenge. Heza elavo tawira elai shadostakifo hedaza enema. Ndavugana n'umumama, ndavugana n'umupapa, ndavugana n'ababyeyi bafite abana babananiye, abana barakunaniye neza. Niyo urebye ubona nta kutagize, amafaranga bayabashyizeho byaranze, barakunaniye, baba mu muhanda, ni za marine, ni imbo. Ariko Imana ivuganye nawe, wowe warihebye wicaye ku musozi wa wenyine, ariko umva ukuntu Imana ikubwiye. Irakubwiye ngo ubu nonaha Imana igaruye abana bawe, kuko yabonye amarira yawe, ibona agahinda kawe. Dore abantu bose bagufashe ijambo baje kubyukana umucyo wawe, dore barahuruye kubera ko abana bawe bagarutse, kandi Imana ikoze igikomeye. Imana ihinduye ubuzima bwawe, Imana isuye ibyari byarapfuye. Dore wakoraga bikanga, ibintu byaranze ndetse ibintu byarakomeye, ariko Imana itangaza amakuru ku buzima bwawe. Iravuze ngo niwakire ibintu byawe, ibyawe Satani yatwaye, Imana irabigaruye, kandi Imana ibikuye mu kiganza. Dore inshuti zakuvuyeho, ariko Imana irazikugaruriye mu izina rya Yesu. Ndavugana n'uyu musore wararambagije urabengwa nawe, waragerageje ushaka akazi biranga, ndetse uri n'umushomeri, ibintu byarakomeye, ariko Imana itangaje amakuru. Iravuze ngo dore umucyo wayo urakurasiye, kandi urakurasiye, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukugezeho. Imana iravuze ngo ntukakire, niwakira akazi, niwakira amafaranga, kandi Imana iravuze ngo dore Imana iragukomesha mu buryo bufatika. Dore Imana ivuganye nawe, iravuze ngo wari ugiye gupfa ariko ntugipfuye. Ndakubwira wowe uri kwa muganga umaze igihe kirekire, yewe dore abadayimoni banze kuzapfa,
ariko ntabwo uyu mwaka uzapfa aho ugenerewe nimo n'Imana. Imana irakubwiye ngo akira kubaho. Imana ivuga ngo akira kubaho. Yewe wowe amatwi yawe ntabwo yumva, ndetse niyo ugenda wumva ugiye gusara, ariko Imana iravuze ngo amatwi yawe Imana irayasibuye. Iravuze ngo niwacire kumva, kubera ko Imana izanye umucyo wawe. Yewe wampumyi umaze igihe kirekire ibintu byaranze, ntabwo ureba, ndetse wagiye kwa muganga baguha marinete, bagera nabo bakubwira ngo byararangiye, ntabwo yakira. Ariko Imana ivuganye na Eda bi elaza fola shawira kila enema shabi for my dry. Imana iravuze ngo ubunonaha niwacira amaso masima, amaso yawe Imana irayahinduye. Imana yirukanye ubwo burwayi, Imana isizeho iherezo. Hezo pi ela fodo star. Yewe mama ufite inda ya, ariko bakubwira kutazigera uyibyara, dore Imana igutangarije amakuru, kandi yatangaje mu barozi, kandi yatangaje mu bantu bakomeye. Iravuze ngo niwacira umwana. Heza eda iravuze ngo niwacira umwana, kuko umucyo w'Uwiteka ukurasi, kandi umucyo ukabugusanza aho uri. Imana ishimwe cyane. Heza elavo ndavugana n'uyu mugabo wari ugiye kwiyahura. Heza bira zakira shawira anymore. Dore wari ugiye kwiyahura, ibintu byaranze iwawe, byaranze, abadayimoni binjiye iwawe, dore umujura yarakwinjiriye, abadayimoni barahinjiye, ariko Imana igutangarisha amakuru. Iravuze ngo wikiyahura, dore Imana ihinduye urugo rwawe, dore Imana ihinduye umugore wawe, dore Imana imuhaye ubuzima, dore Imana itanze amahoro iwawe, dore amahoro yarabuze, amafaranga murayafite, ibintu byaranze, ariko nta mahoro ahari. Imana ivuganye nawe, itangaje amakuru. Iravuze ngo niwacira amahoro mu rugo rwawe, kandi Imana iravuze ngo dore iyo ngo Imana irayiciye mu izina rya Yesu. Niwacire kuko Imana ikoze ibikomeye. Heza elavo ela zaki anymore. Ndavugana n'uyu mukobwa, ndavugana n'uyu mugore, ibintu byaranze. Niyo ugeze iwawe umugabo yarakwanze, aranakubenga kuko yabonye mudakwiranye, ngo yararebye abona ntimukwiranye, kandi ngo yabonye abandi bantu baberanye nawe. Ariko imvuko Imana igutangarije, Imana iravuze ngo iramugaruye, kandi mugaruye ari muzima. Heza elai for my drama. Washatse kwiyahura byaranze, ibintu byarakomeye, ariko imvuko Imana igutangarije. Imana iravuze ngo ni Imana ikoze ibintu bikomeye, kandi Imana ivuganye na ngo ni Imana ikugaruye umugabo wawe ari muzima. Imana itanze zola elafo zawira ki esha heza anymore. Imana irakubwiye ngo ubunona Imana yubatse urugo rwawe, dore rwari rusenyutse, ariko Imana irarwubatse mu izina rya Yesu. Imana irarwubatse mu izina rya Yesu. Ndavugana ezabire daza fo heshawira ki destafo. Ndavugana n'uyu muntu urwaye kanseri, ibintu byarakomeye, ariko Imana igutangarije amakuru. Haleluya. Iravuze ngo izamuye insinzi y'ukukiza. Zamura ibiganza byawe, zamura ibiganza byawe, kuko Imana ikoze ahantu hose wari urwaye, Imana iragukijije mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha. Nari ndimo matangariza amakuru avuye ku Uwiteka. Aravuze ngo ubu nonaha umucyo urabarasiye, kandi Imana ihinduye impinduka mu buzima bwanyu. Aho muri hose Imana irabakijije mu izina rya Yesu Kristo. Mwavuganaga n'umugabo witwa Elisa Yosefu, ntawe umenya umwanzi. Hanyuma nari ndimo kubabwira mbabwira ngo Yesu aje gukorana namwe ibintu bikomeye mu izina rya Yesu. Aho muri hose musamura ibiganza dusenga Imana, muzamura ibiganza dusenga Imana, kuko Imana yiteguye gukorana nawe ibintu bikomeye. Niko Imana ivuganye nanjye. Dore abantu bose n'abami bo mu isi babyukanye umucyo wawe. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Nimero zanjye ni nayo iri kuri WhatsApp, kanongere nsubiremo 07 8 54 56 43 6. Hanyuma nshaka kuri iyo nimero wambona. Hanyuma dukomeje gusenga Imana. Reka dusenga Imana. Imana ikoze ibintu bikomeye kuri wowe mu izina rya Yesu. Zamura ibiganza byawe uri hose, twubaha Imana. Turasenze Yesu, turasenze,
dutangarije abadayimoni mu izina rya Yesu. Turabatangarije aho bari hose mu mpande enye z'isi. Sengera aba bantu abari kwa muganga, abo wambwiye bose, buri wese agenda yakira ubuhanuzi, agenda yakira igitangaza, kandi buri wese acyakire mu izina rya Yesu. Ndabasengeye imbaraga z'Imana zikiza, izizu impumyi zirahumutse, ibirema biragenze, abagore barabyaye, abarwaye amakanseri barakize. Heza dola elaza vola winima shawila kistafo etaya maidrame alaza fo dostandoma shawila eliza fo. Imana ishimwe cyane. Impumyi zirahumutse, abarwaye ibibyimba birayonse, kanseri zirayonse, abamaze imyaka myinshi, aba bakobwa barashingiwe, dore bakoze ubukwe umucyo urabarasi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Aba bagabo dore ingo zabo razubatse, ababyeyi haleluya, dore umucyo urabarasi. Ndabasengeye abatwumvira muri Australia, muri Amerika, muri Amerika, ahantu hose mu mpande enye z'isi, abo bose mbatuye umugisha, kandi ibitangaza byawe byivugire, kandi babone imbaraga z'Imana. Ndagushimiye kubakijije mu izina rya Yesu. Shalom shalom, Yesu abaha umugisha. Twari kuri televiziyo bita Gusenga everyday, hanyuma naho ubutaha. Shalom shalom shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.